Murakaza neza kuri YouTube channel yanjye, aho ngiye kubabwira inkuru y'umukobwa winjiye mu ishuri rishya agahindura ubuzima bwe kubera uburyarya n'ubwiyemere. Ese byagenda bite winjiye mu ishuri rishya ugahita ushaka kuba icyamamare? Iyi ni inkuru ya Kadi, umukobwa utigeze ajya mu ishuri risanzwe ariko ubuzima bwe buhinduka burundu amaze guhura n'abakobwa b'ibyamamare ku ishuri. Kadi yakuriye mu mahanga atiga mu ishuri risanzwe, umunsi umwe yimukiye muri Amerika atangira ishuri bwa mbere. Ku ishuri yahuye n'amatsinda atandukanye y'abanyeshuri, harimo n'itsinda ry'abakobwa bazwi cyane ryitwaga "The Plastics", abakobwa b'ibyamamare beza ariko bafite uburyarya bwinshi. Umuyobozi wabo yari Regina, umukobwa mwiza ariko wiyemera cyane kandi ukunda gutegeka abandi. Kadi yatangiye kuba inshuti n'abo bakobwa kugira ngo amenye uko babaho, ariko buhoro buhoro na we atangira kugenda ahinduka. Atangira kubeshya, atangira kwiyemera, yibagirwa inshuti ze za mbere, yageze aho ashaka gusenya Regina no kumutwara ubuzima bwe bwose. Ibintu byarushijeho gukomera igihe Kadi yatangiye gutakaza uwo yari we nyakuri, inshuti ze zaramwanze, ubuzima bwe burangirika ndetse n'amanota ye aragabanyuka. Amaherezo Kadi yaje kumenya ko kwiyoberanya no gushaka gushimisha abantu si byo byubaka ubuzima, uburyarya bushobora gusenya ubucuti n'ubuzima bwawe. Kuba wowe nyakuri ni byo bifite agaciro kuruta kuba icyamamare. Kadi yasubiye kuba we nyakuri, asaba imbabazi, yongera kubana n'inshuti ze, yize kuba mwiza imbere ari byo bifite agaciro kuruta kuba mwiza inyuma gusa. Niba wakunze iyi nkuru kanda like, subscribe kugira ngo utazacikwa n'izindi nkuru nziza. Twandikire muri comment uti ni iyihe movie ushaka ko tuzagukurikirizaho. Murakoze!